inshuti y'u Rwanda by'umwihariko inshuti ya nyakubahwa Perezida Paul Kagame wa Repubulika y'u Rwanda. Uyu nta wundi ni Masai Ujiri. Masai Ujiri rero ni izina ritakiri rishya mu matwi ya benshi mu banyarwanda bitewe n'ibikorwa amaze gukora bigamije guteza imbere ubukungu bw'igihugu n'imikino by'umwihariko umukino wa basketball. Nyuma yo kugaragaza ubushake bwo kubaka ibikorwa remezo bigamije guteza imbere igihugu muri Nyakanga 2021, leta y'u Rwanda yahaye Masai Ujiri ubutaka bungana na hegitari 2 kuri enye buherereye mu mudugudu w'Amahoro, akagari ka Rukiri ya kabiri, umurenge wa Remera, mu karere ka Gasabo, umujyi wa Kigali. Ubu butaka rero ni ubutaka yahawe ku mpamvu zihariye z'inyungu z'igihugu zigamije kwihutisha iterambere hano mu Rwanda. Iteka rya Perezida ryemeza itangwa ry'ubu butaka ryasohotse mu igazeti ya leta kuwa 19 Nyakanga 2021, nyuma yaho bisabwe na Minisitiri w'Ibidukikije ndetse inama ya Minisitiri yo kuwa 12 Kamena 2021 ikabyemeza. Umuntu wari ufite ubushake rero akimara guhabwa ubwo butaka ntiyatindijemo, ahubwo yahise atangira umushinga wo kubaka icyitwa Zaria Court Kigali. Zaria Court kandi ni izina rikomoka ku gace ka Zaria ko muri Nigeria. Ahangaha rero akaba ari ahakuriye uyu mushoramari wacu Masai Ujiri ufite ubwenegihugu bwa Canada, wamenyekanye cyane muri shampiyona basketball muri Amerika cyangwa se uyite NBA, akaba rero yaranabaye perezida wa Toronto Raptors. Iki gikorwa remezo rero cya Zaria Court Kigali benshi turi kwibazaho twumva kiri kubica kikavugwa mu nkuru hirya no hino, cyagenewe ibikorwa bya siporo, umuco n'imyidagaduro. Iki gikorwa rero ikindi wamenya kimaze gutwara cyangwa se cyuzuye gitwaye amafaranga angana na miliyoni 25 z'amadolari, bivuze ngo ni amafaranga asaga miliyari 36 mu mafaranga y'amanyarwanda, ndetse ari gutegurwa kuyitaha ku mugaragaro. Ni inyubako igizwe n'ibice bitandukanye birimo hoteli ifite ibyumba 80 za restaurant, aho gufatira amafunguro n'ibinyobwa hejuru ku gisenge, ikaba ifite gym, aho gukorera na studio y'ibiganiro. Hari kandi ikibuga kiberamo imikino itandukanye, iserukiramuco, ibitaramo, isoko n'ibindi bikorwa. Irimo kandi iguriro rinini rizafasha abayituriye kubona ibyo bakeneye, kimwe n'abashyitsi bose hamwe bakazabona ibyo bakeneye muri serivisi bazagezwaho ni Zaria Court Kigali. Kubaka Zaria Court rero yatangijwe muri Kanama 2023 na Perezida Paul Kagame ndetse na Masai Ujiri. Ikindi kandi wamenya nuko hari ahantu mbera byombi hashobora kwakira abantu benshi, ku bantu ubwo mufite ibirori n'amanama n'ibindi, kuko abantu barenga 5,000 bashobora guhurira hano hantu hari muri Zaria Court. Ni kimwe mu bice bihari, akaba kandi hari akabari ka siporo gashobora kwakira abarenga 200 cyangwa 300 bicaye neza. Ikibuga cya basketball ari naho hantu mbera byombi hashobora kwakira naho abantu benshi cyane bashoboka. Ibi byose nibigiye byihariye kuri Zaria Court Kigali. Ikindi Zaria Court Kigali yihariyeho nakubwira ni icyuko ubugiye ahantu wabonera ibintu byinshi icyarimwe, yaba ari gukina basketball cyangwa gukina umupira w'amaguru football, yaba ari ukureba umupira mu kabari, kuruhuka, ndetse no ku bantu bananiwe rwose. Zaria Court hari hoteli yabo ifite aho ushobora kuba waruhukira ukagubwa neza. Hano rero Zaria Court ni ahantu ashobora kwakira ibirori byinshi bigiye bitandukanye, yaba ari ku bantu bashaka kwakira ibirori, waba ufite abantu 1000 hari umwanya wabyo, ndetse n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye. Ngibyo rero ibya Zaria Court yatwaye amafaranga asaga miliyari 36 mu mafaranga ya manyarwanda. Ikaba ari umushinga wa Masai Ujiri, ndetse akaba yarawufatanyije n'u Rwanda muri rusange, niko twabyita. Nubwo ari umushoramari, reka dushimire n'igihugu cyacu cyamuhaye umwanya.